majoro naraye ndezwa no kuba njyewe nta na rimwe nifuza kubaho umutima uraryana amarira agashoka nta na rimwe nifuza kubaho and I don't know what to do, my baby. And I don't know what to do with my life. My life is never gonna stay like this. My life is never gonna be like this. Ubuzima buzahinduka, I believe so. My life is never gonna stay like this. My life is Fifi wa anti gutinyuka ngo ngiye mumenyera amakuru y'umwana we. Fifi wa anti se ese ubundi igihe cyose gishize ubu nibwo yibutse kumbwiza ukuri. umva Liza ihangane ndaza kukubariza anko we aziranye baraziranye ubundi mubariza amakuru y'uwo mwana akwihangane shasheri ihangane reka kubabara sibyo kubabara Liza ndaza kukubariza Nesta ndeka ntabwo byago ibaze kuba papa igihe cyose tumaranye yaramishe iki kintu. ihangane nakunda se wabigenza gute gusa nanjye birantunguye amakuru ntayo narinzi papa ni umunyamafuti. umva ihangane bibaho Liza Sura mukobwa nabonye kwa Nesta bavukana cyangwa inshuti y'umuryango gusa. Ko nabonye uriya mukobwa ari mwiza ntabwo ameze nk'abi Kigali kabisa. Siwe kuri kwirebesha ucyabaye. Umva. Akira. Bise ni ibiki kandi? Surambaza iki? Hano harimo indabo. Uragenda uzishyire muri vase. Uko nyumva neza? Fata neza ibintu ndi kukubwira. Uragenda uzishyire muri vase. Nurangiza ugenda ubwiririza ko ari impano muzanye. Uzigenda uzitereke ku meza muri salo. Ndetse gato. Urambwiye ngo zino ndabo nzijyane mu rugo kwa Liza, umubwire ko ari zo muzaniye. Mubwire ko ari kado muhaye. Ese uwo muntu yamuhaye kado nkande? Mube buryo. Ntabwo mbizi ubwo n'uri gushaka uburyo umubwira. Cyamfa nuko nkorera ibyo nagusabye.
kandi ku meza muri salo. Ese ubundi ibi bintu byawe bizarangira ryari? Igihe nzabishakira. Base wamabiri ukankura muri ibi bintu koko. Ngo mbigukuramo wabigiyemo ubona ari imikino. Iyo ubimbwira mbere hose se bundi ntabushyira mu gakino. Ubu byararangiye nta wanshikira bebe. Ridangera kamubwiza ukuri. Njye maze igihe kinini mbitekerezaho njye ibintu bya nshaka kubivamo. Ndi kuma nshaka kwisubirira iwacu. Amafaranga yawe wama yose ndayagusubiza ko ndacyafite. Ariko rwose nguriye muri ibi bintu. Bebe bwaro waribagiwe kuko ubu tuvugana ngomba kwanza nkagera ku mupango wanjye. Ariko nyumva neza. Ariko amasezerano dufitanye se ntuyazi. Sinakubwiye ko bizagenda se. Umuryango wenda ufite wose. Okay. Uyu ninde? Uyirimo hano ninde? Aha. Urakoze cyane. Kora ibyo rero nagusabye kugira ngo tubanze tubigendanemo neza. Yego? Lydia. Byose ndabikora nk'uko bishaka. Ariko ndakwinginze. Ubuzima bwa Liza ntibuzagenderemo pe. Kuko ni inzirakarengane. Iki? Ngo? Uvuze ngo? Hanyuma mwene mama wagiye we yari yakoze icyo cyaha. Ntaragera ku mupango wanjye. Turi kumwe ntaho ucikira. Ubwo rero ikiza wahaguruka n'umutima mwiza ukagenda ukankorera ibyo nagusabye ubundi tukabigendanamo neza. Yego? Ahubwo uri gutinda ahubwo ihutira akanaguhamagara akakubura. Bye. Garuka gato. Ibintu nakubwira byumvise. Ubwiye ngo kujyana zino ndabo nkazishyira mu ivaze muri salo nkabwira Liza ko ari impano inamuzanye. Umukobwa mwiza urumva cyane ibyo umuntu avuze. Maze ujye ukomeza gutyo. Akunda kwinjiza ntuzagire ikintu kimukorera. Gusa ufite icyo kibazo. Ari Liza na nyoko ufite agaciro cyane ninde? None? Nyamarira aho sha. Uzawe na Liza? Uzawe na Liza uko ngana? Kubura umuvandimwe wanjye umwe? Ntore kunza. Wewe uracyafite na nyoko. Twebwe ntabwo tukigira. Mitima yabaye ibuye bebe. Ubwo rero ibyiza sohoka inzira yakuzanye ntiwayibonye. Wongere uyinyuremo ugende n'umutima mwiza usohoke ugende umure ibyo ngusabye. Ngaho genda shu. Sibyo nzaguhamagara. Bye. Mwah. Bashaka gakira baye. Iza ntaho ncikira rega. Ibyo nibyo wigira. Amajoro naraye ndezwa no kuba njyewe nta na rimwe nifuza kubaho. Umutima uraryana amarira agashoka nta na rimwe nifuza kubaho. And I don't know what to do, my baby. And I don't know what to do with my life. My life is never gonna stay like this. My life is never gonna be like this. Ubuzima buzahinduka, I believe so. My life is never gonna stay like this. My life is never gonna be like this. Ubuzima buzahinduka, I believe so.
Sebe, mbabarira umbwize ukuri. Iki gicuku uko mbona wicaye uri mu biki? Ngiye rwose nabuze ibitutsi. Sebe, mbabarira umbwire. Ufite ikihe kibazo? Please mbabarira umbwire. Sheri, Iki kibazo ufite ko ngiye nakubwiye ngo ikibazo cyose uzajya ugira uzayumbwira. Iki kibazo ufite. Reba amasaha hanageze. Sheri, wambabariye koko ukambabarira ukanyumva, ndakwinginze. Nimba unkunda bwa rimwe mbabarira unyumve. Isebe, mu buzima bwanjye bwose mu gihe tumaranye ni ryari nigeze nanga kukumva. Ugambabarira umbwire ikintu cyose kiri ku mutima wawe kigutera gutuma udasinzira. Umva, Rebeka yanze kumva mu bitekerezo. Buri kanya niwe ndi gutekereza, ni ukuri byancanze n'ibitotsi byanze kuza. Tade! Tadeyo! Niko? Uyu mutako waturutse? Ntabwo mbizi. Urabona nanjye ari ubwa mbere mubonye. Ntabyo uzi? Nese ubwo ndabibaza ngo Ubonye rwose. bebe ari he? Nabuja, uwo mutako se? Umutako ni njye wawuzanye. Narebye ku meza mbona nta kintu kiriho, kandi nk'umukobwa mbona dukwiye kuba twari dufite ameza ariho ikintu, niyo mpamvu naguze uwo mutako. Wambabariye ukambabarira tukajya gushaka Rebeka. Sebe, Rebeka yarakuruzi. Rebeka neza ibintu yakuruzi byaragufashe byararangiye. Ni ryari ngiye nigeze hari igihe nakubuza kumbwira Rebeka mu matwi yanjye. Ubu aka kanya wibagiwe ibintu Rebeka yasize akoze hano muri uru rugo. Ese wibagiwe ibyo yagiye gukorera? Aka kanya urabyibagiwe. Sheri, mbabarira. Ese kuki wibagirwa vuba? Kuki wibagirwa vuba? Niba ngiye wari ibyo ngibyo biri kugutera gukanura amaso mbabarira. Mva nkubwire nuko ntabikubwiye, nagiye kumureba. Naramushatse njya kumureba ndamubona. Yabaye umusazi wirukanwa mu muhanda. Basi mbabarira umfashe tumushake tumujyane imbere. Uvuze gute? Uvuze gute? Wagiye kureba nde? Subiramo. Wagiye kureba nde? Wagiye kureba nde si we mbaza? Nagiye gushaka Rebeka, numvaga nabuze amahoro muri njyewe. Ese gute wifata ukajya kureba Rebeka utambwiye? Gute ufata iyo decision ukagenda utambwiye? Si we ndi kubaza. Gute wifata ukajya kureba Rebeka utambwiye? Oya ndeka. Gute wifata ukajya kureba Rebeka ngiye utabinsobanuriye ngo bimbwire? Please Nesta. Numva mbwira. Mbwira ibiki? Ibintu Rebeka sizakoze hano mu rugo urabiyobewe. Mbabarira nyine. Mbabarira nabonaga utari kubifata neza, utari kubyemera. Cyagiye mbikubwira mbona nturi kubyemera, kandi njye mu mutima wanjye nari nabuze amahoro. Numvaga nukuri ntatuje umuvandimwe wanjye ntazi ko ameze. Mbabarira ndakwinginze.
mbabarire tuzagende kumushaka sibyo shu mbabarire tujye kumushaka turebe uko ameze tujye no kumuvura rega ni umuvandimwe wanyu Bego murasibyo ibyo wambwiye byose nabyumvise kandi nyine mbabarire tu njye nyine hari ukuntu amarangamutima azamuka kubera ibintu Rebeka yasize akoze muri uru rugo kandi ibi byose mbikora kubera ko ngukunda njye nibuka ibyo yagiye agukorera ndetse nanjye atansize ibyo byose rero bintera ubwoba bwo kuba namugarukira ariko wowe ndumva ufite umutima ukomeye mbasi mbabarira ibyo wambwiye ndumva tugomba kubishyira mu bikorwa sibyo nakoze mbabarira uryame sibyo gato cyane kuko nawe uranshimisha bebe okay nta kibazo wakoze cyane noneho yakuzana isakoshi yanjye mu cyumba ku buriri ngohereza amafaranga waguze nyagusubiza mabyo yawe rwose ntago ari ngombwa kuyansubiza ahubwo ubufate nk'impano naguhaye ndabona bisa suri kubona yawe ari mwiza urakoze nisubire mu mirimo yanyu narenye abantu turutse bebe wimabuja ugerageze iyi sukari rero ujye uyigabanya ntabwo nzongera gushyiramo nyinshi ndumva ikabije cyangwa nzajya ngiteka ubwenge bw'ushaka byaba byiza uranyibagiwe ako kanya n'igihe twabanaga cyane Reba nguru tujye mu wowe ndagusha reba ngwino tugende tugende mu rugo tugende hariya
Ngwino tujye mu rugo. Sibyo? Bashaka kujyana he? Ngwino twijyane. Bashaka kujyana he? Ngwino mwe. Ndahamagara. Oya cyizere nta. Abasirikare. Amajoro naraye ndezwa no kuba njyewe nta na rimwe nifuza kubaho umutima